Yes, reka mbashimire cyane mwese mumaze gukora subscribe kuri YouTube channel yacu ariyo BTN TV. Namwe mwese mudahwema gukurikira ibiganiro n'amakuru agiye atandukanye tugenda tubagezaho kuri BTN TV mwese muri abagaciro duhari ku bwanyu nimwe dukorera. Uyu munsi ufite umushyitsi umuntu tugiye kuganira n'umwana ukiri mutoya ariko wifuza kwandika igitabo. Mu by'ukuri ntabwo ari ibintu bisanzwe kubona umwana uri mu kigero nk'iki ngiki yifuza kwandika igitabo ku nkuru y'ubuzima bwe. Ese uribaza inkuru iyo nkuru agiye kwandikamo igitabo imeze gute? Reka tumwakire atubwire ubundi tukomeze tuganire tumenye byinshi kuri we. Piti bito byawe amakuru bakwita nde? Niyo nkuru amuzi. Ya ufite imyaka ingahe amuzi? Ufite imyaka 16 y'amavuko. 16. Wiga mu wa kangahe? Niga muri Saint-Kirino mu wa gatanu primaire. Umwana w'imyaka 16 mu wa gatanu primaire. Ibyo bintu uko bidahura no kubera iki? Impamvu natinze ntabyita yuko natinze bwari ubushobozi ni ukubura ubushobozi. Bwari ukubura ikibazo cyo kubura ubushobozi. Ufite ababyeyi? Ufite mama. Ufite mama. Hanyuma utubwire uvuka mu muryango w'abana bangahe ubundi? Ntabwo turi umuryango w'abana batatu. Abana batatu. Wowe ukaba uri uwa kangahe muri abo bana? Nkaba ndi umuhererezi. Ni wowe bucura mbere. Hanyuma Amza, urifuza kwandika igitabo? Niyo makuru mfite. Niko bimeze? Niko bimeze. Ubundi wabitangiye ryari wabitekereje ute kugira ngo ugute ndi kumva nakwandika igitabo? Hari ubuzima umuntu abamo akavuga ati uko byagenda kose ubu buzima bwanjye reka mbwandikire. Icyo navuga ngo memories nk'urwibutso, reka ubuzima bwanjye mbukorere urwibutso igihe cyose. Inshuti imiryango bazasome iki gitabo bavuga ati ya nshuti yacu yabayeho gutya, niyo mpamvu natekereje kwandika igitabo ku buzima bwanjye. Ku buzima bwawe wiga mu mwaka wa gatanu niko wambwiye. Mu mwaka wa gatanu urumva ufite ubushobozi bwo kwandika icyo gitabo wiga mu wa gatanu primaire? Ni ibintu bitoroshye mu rugendo rurerure, ariko buriya muri iyi si aba umuntu agirwa no gufashwa. Simfite ubushobozi bwo kuba nacyandika ngo kibe cyajya hanze, ariko hageze ubu nashobora kubona abantu bansapotinga bitewe n'uko biyumva muri uru rugendo rwanjye. Hanyuma icyo gitabo wifuza kwandikamo inkuru y'ubuzima bwawe, dusangize kwanza kuri ubwo buzima, ubundi ubuzima bwawe ushaka gushyira mu gitabo mu magambo avunaguye kugira ngo binatere n'amatsiko n'abantu wenda batangire kwibaza kuri icyo gitabo. Ubuzima bwawe ubundi bimeze gute? Histori yawe imeze gute? Yewe ndi umwana wavutse ariko nadafite amahirwe ahagije. Mama yaje gushaka undi mugabo dukuze, umugabo wa mama akajya ntiyigeze ankunda pe, akajya ncunaguza akamfata nabi. Umunsi umwe hari mu gitondo mama yagiye gushaka imibereho, umugabo wa mama yabyuka mu gitondo ambwira ati fata amaye ikibiri kirimo imyambi itatu, ambwira ati genda ucane utore ibishyimbo biteke. Mu gitondo saa 10:00 waba utaracyabakira umuyaga, imyambira zima abaturanyi bawe batarabyuka. Ubwo ngubwo mu gushira kw'imyambi umugabo wa mama ntiyabyumvishe, yaje akajya afata umutwe andika gukubita ku gikuta ati ubu nakwica nta kintu mariye. Ibintu nk'ibyo nyine ibintu arabikomeza, mbonye ubuzima natabushobora navuga ati reka njye kwimenyekanisha ubuyobozi. Ngeze ku buyobozi nsanga umuntu ushinzwe serivisi zanjye ari bize. Wagiye ku buhe buyobozi? Nagiye ku murenge. Ku buhe murenge? Umurenge wa Mwendo.
umurenge wa Kigali ahubwo akagari ka Mwendo ndakeka mageze service yanjye imera nk'aho ntavuga ko ari nka kese mera nk'aho yubitswe ntibama agaciro mbonye nta kundi nabigenza kuko nayo mfite ubwoba yuko nshobora gutaha wa mugabo wa mama kawundi utabirenze ndangije ndatorongera ndagenda ngeze mu muhanda nabayemo iminsi itatu mpura n'abanyerunda nijoro nka saa mbiri barambaza ati se wa mwana wa makuru uri kugenda nijoro bimeze gute mbatangira story yanjye kugeza ku iherezo yayo nijoro arambwira ati weho weho kuna tujye kukwereka ahantu tuguha icumbi nuko turagenda bahita banjyana hari aragarete mu mujyi bacumbikirayo iminsi mikeya na garete mu mujyi ahantu bagucumbikiye hari ahantu bacumbikira abantu hari banjyanye ko bambwira ngo banjyanye mu icumbi niko nabyita barambwira ati weho kuna tujye kuguha icumbi banjyana kuri geza aragarete agarete mu gihe gitoya ubwo bagiye kugufunga niko nabyita banciraho kesi ngo mu bansanze ndi gucukura inzu ariko ibyo byose ntacyo byari bintwaye agarete mu iminsi mikeya bahita banjyana muri ofisa ari afande mukuru utanze itegeko kugera muri ofisa bahita banjyana ari igikondo gikondo nsangayo umupapa twari duturanye umupapa turaganira mubwira ukuntu nageze igikondo arambwira ati wenda gushakira ku mutaha hari umupapa yari ashinzwe yakoraga iki gikondo yarindaga abana yari umudaso none arangije arambwira ati ndagushakira ukuntu utaha ndangije haciyemo iminsi ikigo cya Gitagata kiba kije gutwara abana none nanjye bari banyanditse ubwo banjyanye Gitagata ngeze Gitagata nagezeyo mu kwa munani mu kwa gatandatu ku itariki umunani mu wuhe mwaka 2018 2018 mageze naragiye ubwo naragiye nsanga exam zigiye gutangira bari gukora amateste ya nyuma masuzuma ya nyuma ndagenda kuko nagiye mfite umuhate wo kwiga nari nkumbuye kuko mu rugo nari mvuye siniga mu rugo nari mvuyeyo niga nifuza nyine uwamfasha kujya mu ishuri ngezeyo ngenda mu rugo nari nagarukiye mu wa gatatu kandi nabwo mu wa gatatu nari ngeze ntabwo ari mu rugo nahigiye n'undi mukecuru twabanaga wansapotinze nk'umubyeyi ngo ngeze Gitagata marayo ngezeyo nakoze kwezi twakoze kwezi maze gukora kwezi mu by'ukuri njye nari nzi ko wenda natazaza no mu icumi ba mbere umunsi w'amanota igeze ngiye kumva numva bavuze ati niyo nkuramuza yabaye uwa mbere ibyo ngibyo ntabwo nahise mbyemera nabanje guceceka ngira ngo dufite undi muntu muri karasi twiteranwa mwarimu arambwira ati ntiwumva arambwira ati wabaye uwa mbere arambwira ati felicitation ku byo wakoze mu muhanga ntabwo ari ibintu byoroshye kubona umuntu uje agakora kwizi na egizami ahita aba uwa mbere ubwo igihembwe byari mu gihembwe cya kabiri kiba kinyuzeho cya gatatu nabwo ngo uwa mbere tuba tugiye mu wa kane twatangiye muri 2019 ndakeka mu kwa mbere ku itariki nimba atari eshanu ku itariki eshanu ndagenda njya muri katiriyemu nigaga muri eyi ukiba Gitagata mu wa kane ndiga igihembwe cya mbere ngo uwa mbere nagize amanota 97 n'ibice bitatu igihembwe cya kabiri nasubiye inyuma ngira amanota 93 igihembwe cya gatatu nagize amanota 98 n'ibice 9 mu mwaka ngira 99 n'ibice bitatu uwa mbere mu gihembwe ngo uwa mbere mu mwaka haciyemo iminsi haza umwana bitaga papa w'inshuti yanjye twari duturanye ku bw'amahirwe mama wabaze abaza kumucyura aje kumucyura papa ndamubwira ati uzagende umbwirire umupapa bita Shesi Mayire uwo mupapa nawe nize yuko yamfasha kuko ni inshuti yanjye amba hafi angira inama ni umubyeyi ndamukunda ahari hose ntamubwira ngo I love you ubwo papa yaragiye abibwira mama we cyane yuko mama we yakuburaga muri nzira nziza ari naho mama akora barahura ambwira ati si ko wa muhungu wawe namubonye
namubonye gita gato nagiye kureba umwana wanjye mama ikintu yakoze yasabye uruhushya mu kazi aza ari kuwa gatanu ndabyibuka yaje ari mu gitondo tugiye turi kure ku murongo tugiye muri refe gufata amafunguro ya mu gitondo asanga nyine nibyo tugiyemo mensa barahamamagaye arambwira ati dore mama wawe yaje ngwino muvugane turaganira baramubwira ati wegenda mu mudugudu umuyobozi w'umudugudu yandike icyangombwa kivuga ko umwana ari uwawe ikindi ugende no mu kagari no mu murenge ubone kuza gufata umwana mama aragenda arabikora ku itariki 12 z'ukwa 12 abaraje amaze kuza baba baramumpaye ndatashye ngeze mu rugo nsanga wa mugabo wa mama baracyabana haciyemo iminsi umugabo wa mama bakoze kesi navuga ngo ni kesi y'ibanga bitari ngombwa yuko buri umwe agomba kuyimenya baba bamujyanye ntabango nimwo mu nzu bahamiramo abantu bamujyanye mu gihano ubu ngubu ni hari muri iyi minsi bagiye kumufunga muri make ubu ngubu ni hari muri iyi minsi ariko nimba atari ibanga watubwira n'icyo yakoze kuko urumva n'ubundi yagiye mu gihano ubu ari mu gihano arimo guhanirwa ibyo yakoze mu by'ukuri uwo mupapa yari umuntu ukunda drugs yakunda agasenge one day barazimufatana za swingi ziwe bamufatana ibiyobyabwenge barangije aravuga ati tuguhumbe tuguhane bamujyana aragareta no ruguru mu mujyi haciyemo iminsi aravuga ati ntabwo ibi birenafu tugomba kuguhana birenze bahita bamukatiye imyaka 3 wenda ashobora kuzaza mu mbabazi sinzi bamukatiye imyaka 3 ubu ngubu ntihari hanyuma ubwo bamaze kumufunga nawe wagarutse mu rugo ubuzima bwakomeje gute mu by'ukuri ubuzima bwarakomeje cyane ko nari narasezeranyije ikigo yuko haba mu bibi haba no mu byiza nzihanganira ubuzima kuko muri iyi si umuntu atihanganiye ibyo abona nta kintu yageraho ni ikihe kigo wabisezeranyije ikigo cya gitagata nicyo nanjye njya gutana nagiye kubakorwa wari ukuntu twajyaga kuri foreni tugiye gufata amafunguro nsezeranya ndavuga ati njye sinzagaruka aha ngaha uko byagenda kose nzihanganira ubuzima nicyo bita gukura cyangwa se kuba umugabo yuko nta muntu wagera ku kintu atabanje guhura n'ingorane bati sinzajya gusubira mu muhanda nzihanganira ubuzima bube nzahura na nazambana na mama hari abantu bumva igitagata cyangwa nk'uko nanjye wenda bumva reka mvuge gutyo twumva ko wenda ari ahantu bajyana abana bananiranye b'inzererezi baba bagiye guhanwa nyine bagahabwa ibihano by'uko babafasha mu nzererezi ubuzima bw'igitagata ubundi bumeze gute bumera gute igitagata mu by'ukuri iyo umuntu akubwiye ikintu utiboneye ugira ngo ari kukubeshya gitagata ni ikigo kiri gisanzwe ni nko mu rugo kuko nk'urugero ahantu niba uhageze ukajya muri iryo shuri ukiga saa sita na nijoro urya ukaraba nta mwanda ufite amahoro ntabwo sinzi nimba aho hantu wahavuga nabi ngeva mbere nk'umubyeyi kuri njye kuko bamfashije kuba nakibagirwa siteresi zose nari nahuriraga mu rugo mensi yakwicara akanganiriza akambwira ati wowe muri ubu buzima ugomba kuzagenda gahoro gahoro wihanganira buri umwe wirengagiza amabwire y'abantu akambwira ati ntuzumve amabwire y'abantu kuko iyo wumvishe ibyo abantu bavuga hari igihe wisanga uri umuhondo cyangwa se ukisanga no hasi abamensi babo bagira inama ni ababyeyi nkashimira na diregitirisa w'ikigo nyakubahwa josephine ni intwari n'abo bakorana ni intwari kandi ndabakunda hanyuma ubuzima uyu munsi urashaka kubwandikaho igitabo
iyo nzira yo kwandika igitabo uyigejeje he mu byukuri igitabo ubundi igitabo gitacyakagombye kuba gifite nka page ijana cyangwa se 200 ariko ubu igitabo aho nigejeje ni igitabo maze nk'icyumweru nandika ngeze kuri page ya 30 nandika ndacyari hasi ntabwo ni byinshi nkeneye kwandika kuko urumva niba ngiye kwandika story of my life ngomba no gushiramo n'ubu buzima covid nayo igomba kuzamo kuko urumva nayo iri muri ubu buzima ndi gucamo nyuma yaho se ubungubu ukurikije ubuzima kuri wowe ubuzima wavuga ko buhagaze gute ubuzima kuko urumva waciye mu nzira igoye inzira ndende ivunanye inababaje ariko kugeza kuri ubu wenda wavuga uti bimeze gutya aho bigeze naha kubona ntari bina nagarutse mu rugo bimeze neza cyangwa mu rugo bimeze neza nta kibazo amahoro buriya icya mbere ni amahoro umutekano kuko nta muntu umbwira nabi nta muntu ucira mu maso nta muntu uhita ubu ndumva rwose everything ari ok niko navuga nta kibazo wenda nubwo ubukene buba buzamo ariko ubukene buzashira ntabwo gahinda ari uguhororera icyo gitabo se ubushobozi bwo kwandika icyo gitabo uri guteganya mu by'ukuri nindangiza kwandika ubwo ndi kwandika mu ikayi nzakibika nshake abantu bamfasha nk'ubu impamvu naje kuri televiziyo nkabwatereka ntinyuke ngende mbwira televiziyo dukorane interview imfashe muri uru rugendo naza ati ko byagenda kose ndamutse ngeze kuri televiziyo umuntu ashobora kubona akavuga ati uriya mwana kiriya gitabo yandika ndamutse nisomeye kiramutse gisohotse cyamugirira akamaro batereka musapotinge mufashe azamuke mufashe muherekeze mu rugendo rwe niko navuga ubwo ngubwo ni nk'ubufasha impamvu naje kubitekereza ni nk'ubufasha hanyuma urifuza ubutumwa buzaba buri muri iki gitabo urumva bwazafasha iki abana mungana ese kigenewe abana batoya mungana cyangwa n'abandi bantu bose kizaba kibagenewe cyane cyane iki gitabo ngiye kwandika ndashaka yuko ubu butumwa burimo bwakibanda ku babyeyi kuko hari icyo bita umubyeyi gito iki ngiki gishobora kwigisha wa mubyeyi uba ari ababyeyi baba bita kubafasha babo kuruta uko bakagombye kwita ku bana babo umubyeyi rero yagisoma akavuga ati akamenya agaciro k'umwana akamenya ko ejo n'ejo bundi wa mwana ari guhohotera ashobora kumufasha ashobora kumwubakira iyo nzu nziza kandi nanone atirengagije yuko ari wowe wamubyaye akareka kwita ku mugabo kuruta uko yakagombye kwita ku mwana hanyuma abana bo isomo ririmo ni uko buri muntu buri mwana agomba kwitinyuka akagira icyo bita confidence akavuga ati nanjye mfite story iri hayi ibabaje ikomeye iri hayi ngomba kuyandika nanjye ku buryo na bagenzi banjye bazayisoma bakumva ubuzima nanyuzemo bagatinyuka bakaba bakandika akaba yafata umwanya akandika muri iki gihe dore tutari no kwiga nyuma y'amasomo amaze kubyuka ushobora gufata ikayi ya 200 page akandika agahera kuri tangira akagira kuri Everest acyandika ibyo ubwo butumwa nakumva abantu hanyuma abayobozi wagiye kubwira ikibazo cyawe cy'uko uhohoterwa n'umubyeyi cyangwa n'umugabo wa mama wawe bakagutererana ahubwo bikagera naho ufungwa bo wababwira iki icyo nababwira ngo
buriya ikintu nahise mbona niho navuga ngo bitaye ku nsinzi bibagirwa batumye bayigeraho nabwo ati nibazite ku nsinzi abo bazite ku babafashije kugera kuri iyo nsinzi kuko buriya iyo yicaye mu biro umwana w'umuntu niwo waramufashije kugera muri ibyo biro kuko yatamuha ijwi ryo kuba yatorwa fata umuntu turamuvotinze abaye runaka ntabwo yari kuba ari kuri uwo mwanya so rero buri muntu agomba kumenya ko umuntu ari mugenzi ari nka we mugenzi we ari nka we kandi ababara nka we kandi yuko umuntu uko byagenda kose umuntu ari nk'undi kuva ati uriya mwana kariya kana kari hari hari abantu baba bateye gutyo yakubona ati kariya kana kari hari akari gukora iki ariko kugira ngo yumve ikibazo cyawe akihutira kugukangamira avuga ati aka kana nakagegera ni ibintu nk'ibyo ngibyo mbere yo kubanza gukora ikintu ujya ubanza ushishoze ubanze wiga ku cyo ugiye gukora kuko hari igihe ushobora kuba uvata aka kana nakabobo gafite ibibazo birenze cyangwa se kanaje ni wawe simvuze wenda ngo umwana mugenzi wanjye azajye gusabiriza no si byiza kandi si byiza kandi ni umuco mubi ariko hari ukuntu umuntu ashobora kukajya ko bwati papa gutya na gutya mu rugo bimeze gutya na gutya ushobora kuba udafite amafaranga ku mufuka no mu rugo wenda tuvuge ni kuri hakumukura kumubwira ati ukamuhumuriza wakugira ngo umwanje amuvuga ati ni akabobo tubobo turatuzi ibintu nk'ibyo ubanza ukamutega amatwi ukabanza ukamwumva mbere yo kumucira urubanza niko navuga hanyuma tuganira bigeze kumubwira ko ikijyanye n'ishuri nubwo ubungubu abantu batari kwiga ariko nyuma yaho amashuri azakomeza nyuma ya covid ubuzima buzakomeza amashuri akomeza yongera afunguke wowe urateganya gusubira ku ishuri cyane no mu nzozi mbi ngira se njya ndota kuba nareka ishuri kuko pe ushobora kwiga ukarangiza ntubona akazi ukicara na diporome ariko biba byiza kuko saa n'isaha uba witeguye yuko ashobora kuvuga ati runaka wo kwanuza tumuzi nk'aho yarangije kaminuza none twamuhaye akazi aha nangase cyangwa se tuvuge ubuzima buranze ugiye za uganda si wajya uganda utazi icyo cyongereza si wajya uganda utazi ikigande si wajya muri uganda uzi ikinyarwanda bizinesi ikagenda kuko kiba ari ikindi gihugu kandi uganda nzi ko neza yuko bakoresha ururimi rw'icyongereza ishuri ni ingenzi kandi ishuri nicyo kintu cya mbere niyo nzira ya mbere igufasha kugera ku ntsinzi hanyuma niki dusoza niki wasaba abantu bose bazabona igitabo cyawe cyangwa bazagira amatsiko yo kumenya igitabo cyawe niki wababwira cyangwa niki wabasaba muri make ikintu nabasaba ni sapoti kuko mu rugo tubaye mu buzima navuga ngo ni cipu layifu ubuzima buciriritse nta bushobozi nta mafaranga ni nka sapoti ntabwo akamfasha cyane yuko mu rugo turakodesha mama nta kazi afite ibintu nk'ibyo nyine haba hari byinshi bikenewe kandi abo bavandimwe bawe bose nabo murabana bana na mushiki wanjye ukundi mukuru wanjye we arahanaba umubyeyi ufite abana b'inshuti ziwe nabo ngo ni ku nshuti reka rero tugushimire kandi tubifurize gukomeza gutera imbere kandi uzagire n'amahirwe masaje igitabo uzarangiza kucyandika ubone n'abaterankunga reka twifurize ibyiza byose muri rusange thank you mwakoze cyane kandi abakurikira BTN urareba iki kiganiro bavuga ati love you kandi keep on ku byo mukora ibyo ari byo byose Nakoze cyane.